Ibiryo ni iby'i Kigali, mpaye nka data, ndumiwe koko. Yewe. Kuraho kamera, kuraho kamera. Icyo gihe tanze kuyihorera nyine naryo ryinshi. Ni imiceri nyagasani. Harya ubu ni mugurusu, ni ikigori. Ariko man, uyu muceri ashobora kuba ari Pakisitani. Hano tugurisha ku biro, yaba ari imiceri. Hano tugurisha ku biro, usibye ko atari mugurusu. Mugurusu. Ahubwo ni umutanzaniya. Ni ukubera Imana. Kubera Imana. Ibi byose mubona ni ukubera Imana, biva he? Mu gusenga. Ubu iri ni ijambo ry'Imana. Umva rwose. Nese aho hose biva kwande? Kwa Yesu Kristo. Yes. Ariko wibagiwe wibara imiceri gusa, ndashaka ko ubara n'imboga. Ayo yose ni ayanjye, ayo yose si ayanjye, ayo yose ni ayanjye, ayo yose si ayanjye, ayo yose ni ayanjye, ayo yose si ayanjye. Gukira ntabwo bisaba inka nyinshi, ufite n'ihene nyinshi wakira mani. Uri kumva? Uri kuvugana n'ikiragi. Nturi ikiragi se mbese? Ase ubu nk'iyi mitungo igezeho mu gihe kingana iki wakiragiye? Ni umunsi umwe. Umunsi umwe ninjiza amamiyaridi.